Amen. Mwiriwe mwese. Ni iby'igikundiro guterana namwe muri iri teraniro rikuru. Ndanezerewe, nizera ko namwe ari uko. Rero tugiye kongera kugerageza kuko insanganyamatsiko yacu y'iteraniro rikuru ni ububyutse, kandi mu buryo nabyumvisemo dukeneye ububyutse. Rero ndishimye, mwebwe ute? Amen, amen. Tugiye kubumbura ibyanditswe uyu mugoroba, kandi insanganyamatsiko yacu y'iri teraniro rikuru ishingiye ku bubyutse. Nibwira ko dukeneye ububyutse. Mbese ni bangahe muri mwe babyizera bityo? Nizera ko Yesu agiye kugaruka vuba. Ni bangahe muri mwe babyizera batyo? Rero tugiye kuba tuganira uko twe nk'itorero, uko nk'abantu twabaho mu bubyutse, ndetse n'uburyo twakwitegura kugaruka kwa Yesu Kristo. Ndabararika ngo dusenge ubwo twitegura kubumbura ijambo ry'Imana. Data wa twese uri mu ijuru, ndashaka kugusaba mu buryo bw'umwihariko ngo ufate ijambo washyize mu mutima wanjye, Mwami, maze uvugane n'ubwoko bwawe. Mwami, ucane umuriro wawe, maze imitima yacu igurumane. Dusenze mu izina rya Yesu, amen. Ubutumwa bwo kuri uyu mugoroba nabuhaye umutwe uvuga ngo 11 baraje. 11 baraje. Ndabasaba kubumbura Bibiliya zanyu ngo turebere hamwe mu gitabo cy'Ibyahishuwe cya 10. Ibyahishuwe igice cya 10, kandi kugira ngo twihe urufatiro rw'ubutumwa bwa none. Ibyahishuwe igice cya 10 turareba ku murongo wa 9 kugera ku wa 11. Mu Byahishuwe igice cya 10 umurongo wa 9 kugera 11, Yohana umwishuzi yari mwiyerekwa, maze abona marayika nkuko tubibona mu Byahishuwe cya 10 aza, kandi yari afite agatabo. Ndashaka ko mwumva icyo Bibiliya ivuga. Byahishuwe 10:9. Bibiliya ivuga iti, nuko nsanga marayika uwo ndamubwira nti, mpa ako gatabo. Aramusubiza ati, enda ugaconshomere, karagusharirira mu nda, ariko mu kanwa kawe karakuryohera nk'iki? Nk'ubuki. Nenda ako gatabo ngakura mu ntoki za marayika, ndagaconshomera mu kanwa kanjye, kandyohera nk'ubuki, ariko maze kukarya mu nda yanjye karansharirira. Arambwira ati, ukwiriye kongera guhunira iby'amoko menshi n'amanga menshi n'indimi nyinshi n'abami menshi. Mfite ikibazo nshaka kubabaza. Ndamutse nshaka kuguha amafunguro runaka, maze nkakubwira ko ayo mafunguro araza kugusharira mu nda, mbese ni bangahe bakwemera kuyarya? Ese hari uwayarya? Hoya. Byangora kuyarya kuko nabwiye ko aza kunsharira mu nda. Ariko amagambo twasomye yatubwiye ko aza kuturyohera mu kanwa. Ni bangahe muri mwe bakunda ibintu biryohereye? Reka mbabwire ko ibyo Yohana yahawe hano nta kindi, ni ijambo ry'Imana. Amen. Ni ijambo ry'Imana. Umuntu ntatungwa n'umutima gusa, ahubwo atungwa n'ijambo ryose rivuye mu kanwa k'Imana. Rero iyi nyandiko nta kindi atari ijambo ry'Imana. Ariko nk'uko Zaburi 119 umurongo wa 1, wa 2 na 3, umunyazaburi yanditse ati, ijambo ryawe ndibonye ndarirya, maze rimbera nk'ubuki mu kanwa kanjye. Ni bangahe muri mwe bizera ko ijambo ry'Imana riryoha nk'ubuki? Maze reka mbabwire ko muri Bibiliya gusharirirwa bishatse kuvuga gusa ibitubaho bitatugendekera neza, guhemukirwa. Reka nanababwire ko Yohana yanejejwe no kuryoherwa n'iryo jambo, ku buryo yemeye kwihanganira gusharirirwa. Reka mbivuge ntya, ni iki kidukomeza mu gihe cyo gusharirirwa? Ni ijambo ry'Imana. Bityo rero iyo ubaye umukristo unyura mu bihe byo gusharirirwa, ariko icyo tugiye kureba muri ubu nuko kuryoha kw'ijambo ry'Imana kuradukomeza no mu bihe byo gusharirirwa. Amen. Rero ndabasaba ngo twongere tujyane mu gitabo cya Luka 24, kandi turabona ibijyanye no gusharirirwa. Igitabo cya Luka
24. Reka mvuge kuri Luka 24. Abigishwa bahuye n'ubuzima bushaririye. Yesu uwo bari barizeye nka Mesiya yamaze iminsi 3 yarapfuye. Ndashaka ko mwumva Luka 24:13 biratubwira iti nuko uwo munsi babiri muri bo bajyaga mu kiraro cy'Emawusi kuva Yerusalemu kugera ni nka stadiyo 60. nuko baganira ibyabaye byose. Bakiganira babazanya Yesu arabegera ajyana nabo, ariko amaso yabo arabuzwa ngo batamumenya. Yego rero Yesu arabegera ariko ni muzima, ariko ntibamumenya. Bibiliya ivuga ko amaso yabo bujijwe ngo batamumenya. Mwibuke ko bari bamaze kunyura mu bihe bimeze bite bikomeye. Bibiliya ikomeza igira iti, arababaza ati muragenda mubazanye iki? Bahagarara bagaragaje umubabaro. Umwe muri bo witwaga Kileopa aramubaza ati, mbese ni wowe wenyine mu bashyitsi b'i Yerusalemu utazi byabaye muri iyi minsi? Arababaza ati, ni ibiki? Maze batangira kubwira Yesu impamvu zabo zose zo gucika intege. Ese hari wigeze akora nk'ibyo muri mwe? Impamvu zo gusharirirwa. Kandi ndifuza ko mwumva ibyabaye. Mbese ni bangahe muri mwe bazi iyi nkuru? Kuko muri iyi nkuru ku murongo wa 25 Yesu aravuga, arababwira ati, mwabapfumwe, imitima yanyu itinze cyane kwizera ibyo abahanuzi bavuze byose. None se Kristo ntiyari akwiriye kubabazwa atyo ngo abone kwinjira mu bwiza bwe? Atangira kuri Mose no ku bahanuzi bose abasobanurira mu byanditswe byose ibyanditswe kuri we. Tube duhagaze gato. Reka tuvuge ko wapfuye noneho mu buryo bw'igitangaza ukongera ukaba muzima. Ukaba uzi ko umuryango wawe wacitse intege, wishwe n'agahinda. Murabizi gusharirwa n'ubuzima. Mbese ikintu cya mbere wakora ni ikihe? Ntimugire icyo ibitekerezo bisekeje. Ni bangahe muri mwe kugira ngo bahumurize imiryango yabo yo guhangayika, ni bangahe muri mwe bahita bavuga ngo ndi hano, ndi muzima? Ariko Yesu we siko yabigenje. Icyo yakoze mu gihe bari mu bihe bibashaririye, ngo yabahaye isomo rya Bibiliya. Amen. Ntabwo mubyumva rero. Yabahaye isomo ryo kwiga muri Bibiliya. Bibiliya igira iti, utangire kuri Mose no ku bahanuzi bose abasobanurira mu byanditswe byose ibyanditswe kuri we. Mbese muzi icyo yari ari gukora? Yari ari kumanyura umugati cyangwa umutsima. Yari kumanyura umutsima. Kandi rero Bibiliya itubwira ko ubwo bigaga ku murongo wa 30 yicaye ngo asangire nabo, yenda umutsima arawushimira, arawumanyagura, arawubaha. Mwibuke aha yendaga kubasezera, ariko baragira bati hoya rwose gumana natwe. Ariko yamanyuraga umugati, amaso yabo arahweza, barabona, maze baramumenya, baramubona, baramwibuka. Maze bavuga aya magambo, murongo wa 32, baravugana bati, yewe ntiwibuka ukuntu imitima yacu yari ikeye ubwo yavuganaga natwe turi mu nzira adusobanurira ibyanditswe? Ababigishwa bagize ibyo nshobora kwita imitima igurumana. Niyo ntego yanjye muri uyu mwanya ndetse no mu minota iza gukurikira, nuko mugira imitima igurumana. Nk'uko umuntu yamaze kurya, umuntu amaze kurya yumva gurumana, icyo bita ikirungurira. Ni nk'uko iryo jambo rero ry'Imana rishobora kuzana kugurumana. Reka tumanuke ku murongo wa 36. Reka duhere ku murongo wa 33. Uwo mwanya barahaguruka basubira i Yerusalemu, basanga abo 11 bateranye hamwe n'abandi. Ese ni bangahe bahasanze? 11. Aba bari abigishwa 11, kuko umwe muri bo yari yamaze gupfa. Ese uwo ninde? Ni Yuda. Yego rero abigishwa 11 babandi, maze Bibiliya itubwira ko Yesu yabonekeye ku murongo wa 36. Bakivuga ibyo, Yesu ahagarara hagati yabo arabwira ati, amahoro abe muri mwe. Hanyuma Yesu abasaba ibyo kurya. Ni umurongo wa 44. Haravuga ngo, maze arababwira ati, aya ni amagambo nababwiraga nkiri kumwe namwe
yuko ibyanditswe kuri ye byose mu mategeko ya Mose no mu byahanuwe no muri Zaburi bikwiriye gusohora, maze abungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe. Yesu amanyurira umutsima w'ubugingo abo 11. Ndashaka kubabaza ikibazo, mbese ni bangahe muri mwe bigeze kwiga Bibiliya? Ndashaka ko mutekereza uburyo icyigisho cya Bibiliya cyari kimbitse ku buryo ubwo abigishwa bari mu nzira ya Emawusi bibagiwe ko bari bacitse intege, bibagiwe ko bari batentebutse. Ese ni bande muri mwe bigeze kwiga ijambo ry'Imana maze ugahishurirwa ikintu kikagutera kwishima bigasa naho ubwenge bwawe? Yego, ndashaka ko mutekereza uko icyo cyigisho cyari kimeze ubwo Yesu yasubiraga mu byanditswe maze agatangira kubamanyura mu ijambo ry'Imana ubwe akaba ari we zingiro. Bakundwa, urufunguzo rw'ububyutse ni ukugurumana mu mutima. Urufunguzo rw'ububyutse, bakundwa, abigishwa mbere bagiye mu cyumba cyo hejuru nyuma y'iminsi 40 imbere yuko bajya muri icyo cyumba cyo hejuru. Hari ibyo bari barahuriyeho na Yesu, aho Yesu yababumburiraga mu byanditswe maze akabahishurira ko ibyanditswe byose ari we byerekezagaho. Yesu yaravuze ati, murondora mu byanditswe kuko mwibwira ko muri byo arimo mubona mufite ubugingo buhoraho kandi ari byo bimpamya. Ni bangahe muri mwe bibuka alubumu? Mwibuka ibyo bintu byitwaga alubumu? Zabagamo amafoto, ntabwo tukizikoresha, sibyo? Yose aba kuri Facebook, sibyo? Alubumu. Waba warigeze ubona ifoto utegeze ubona maze ukabona ari nyogokuru cyangwa sogokuru? Mutega amatwi, Bibiliya ni alubumu y'Imana y'umwana, irimo umwana wayo. Buri page yuzuyemo amafoto y'umwana w'Imana. Iyo utangiye kwiga Bibiliya maze tukareba Yesu mu byanditswe byera, hari ikintu kiba mu mitima yacu, dutangira kumva kugurumana mu mutima. Nibuka rimwe ubwo nigaga ijambo ry'Imana maze ngasoma inkuru ya Dawidi na Betisheba, kandi Betisheba muzi inkuru ye uko Dawidi yicishije Uriya agatera inda Betisheba, maze umuhanuzi Natani akaza akamubwira ati waracumuye. Maze Dawidi akamenya ko yahemutse agahita yihana. Ubwo nyine umuhanuzi Natani aramubwira ati, nubwo wacumuye ibyaha byawe urabibabariwe, ariko umwana wawe azapfa. Ese hari uwasomye iyo nkuru? Ariko kandi nitwite ku kuba uwo mwana yaba yararenganaga, ahubwo wite kuri iki ngiki. Icyo twari tuzi gusa no ku mwana wa Dawidi yari umuhungu. Rero mutega amatwi mwitonze, uyu muhungu wa Dawidi utarigeze agira icyaha akora, ntabwo turi kumwe. Mwihangane gato, ngwiki? Yego, umwana wa Dawidi utarigeze agira icyo acumura, yarapfuye kugira ngo undi muntu abeho. Mbese ibyo murabyumva? Kristo mu byanditswe hose. Iyo tubonye Kristo mu byanditswe hari ikintu kibaho mu mitima yacu. Rero ndashaka kubasubiza inyuma mu gitabo cy'Itangiriro. Muzi igitabo cy'Itangiriro, reka mbirambure gutya. Itangiriro rifite abantu batandatu b'ingenzi. Uwa mbere ni Adamu, kandi Adamu aba mu gice cya mbere, cya kabiri, cya gatatu, maze ugakomeza ukagera nko mu gice cya gatanu. Hanyuma hakaza Nowa ufata igice cya gatandatu kugera ku gice cya 11. Hanyuma hakaza Aburahamu, nande wundi? Isaka, nande wundi? Na Yakobo. Hanyuma igitabo cy'Itangiriro, mbese muzi ko abantu bose bashushanya Kristo? Mwari muzi ko Adamu wa mbere yasinzirijwe maze urubavu rwe rugafungurwa kugira ngo umugeni akurwe muri urwo rubavu? Ni nako Yesu Kristo Adamu wa kabiri nawe yasinzirijwe maze urubavu rwe rugatoborerwa ku musaraba kugira ngo umugeni w'itorero akurwemo. Mwari muzi ko nk'uko Nowa yazamuwe hejuru y'isi y'ubutaka maze abantu bagakirira kuri we, Yesu Kristo nawe Nowa wa kabiri yamanitswe hejuru y'isi kugira ngo abantu bakirire muri we. Ese mujye mumenya ko nk'uko Aburahamu yasize inzu ya se maze akajya mu gihugu cy'amahanga, na Yesu yavuye mu nzu ya se maze akajya mu gihugu cy'amahanga. Nk'uko Isaka yatanzwe na se ngo abe igitambo, ariko na Yesu yatanzwe na se ngo atambweho igitambo.
nk'uko yakobo yaronse umurage w'ubutware mu cyimbo cya mukuru we wari impanga ye, mukuru we ariko waguranye umurage we iki? Ibyo kurya. Ese muzi ko na Yesu Kristo afite impanga ye? Yego, ari mubizi, sibyo? Yesu ni Adamu wa kabiri. Oh mana we, ntabwo mubyumva. Yego, Adamu nawe yari umwana w'Imana, ariko mufore icyo yaguranye umurage we. Ibyo kurya. Yego, kandi bakundwa, nyuma ya byose, kimwe nk'uko Yosefu agambaniwe nabe akaguranwa ifeza, maze akagambanirwa agashyirwa mu nzu y'imbohe azira icyaha atakoze, nubwo bimeze bityo nta cyaha yari yakoze, kandi nk'uko yaje gushyirwa hagati y'umuhereza wa vino n'umuvuzi w'imitsima, kandi nk'uko nyuma y'iminsi 3 umwe muri bo yajyaga gukira undi agapfa, niko byagenze kuri Yesu. Yosefu wa kabiri yagambaniwe nabi aguranwa ifeza, nubwo byari bizwi ko nta cyaha yakoze, yashyizwe hagati y'ibisambo. Kristo hose mu byanditswe. Iyo dutangiye guhishirwa Kristo hose mu byanditswe, hari ikintu gitangira kugurumana mu mitima yacu. Dutangira kuvuga tuti sigira urota mbisangije abandi. Ese ujya ugira ikibazo cyo gusangiza abandi? Mbese ujya wibaza uti ese nabwira iki inshuti yanjye ikeneye Kristo? Nawe kimwe n'intumwa utangira kuvuga uti imitima yacu yagurumanaga, kandi iyo mu mutima wawe hagurumana ntabwo wabasha guceceka. Rero bakundwa, ndashaka reka dusubire mu gitabo. Ariko mu gitabo cy'Itangiriro, sibyo? Bantu n'ubundi Adamu nande, Nowa nande, Abrahamu nande, Isaka nande, Yakobo nande na Yosefu. Mutega amatwi neza mwumve. Adamu, igitabo cyose cy'Itangiriro kivuga kuri Yesu. Ese mwari mubizi? Reka mbabwire, Adamu ashushanya intangiriro y'irema. Amen. Yego, Nowa ashushanya ingaruka z'icyaha. Murebe mu nkuru ya Nowa igaragaza ingaruka y'icyaha iyo ariyo. Iyo ukize hamwe izo nkuru zombi, ese ubona iki? Ubona inkuru yo kuremwa kw'isi ndetse n'ingaruka zo kugwa kwa muntu. Amen. Yego, maze ukabona Aburahamu wabaye sekuruza w'ishyanga rikomeye. Mbese iryo shyanga ni irihe? Isiraheli. Rero iyo ukize hamwe Adamu, Nowa na Aburahamu, uba ufite inkuru yose y'isezerano rya kera. Yego, ninde ukurikira Aburahamu? Isaka. Mbese n'iki gikomeye tubona kuri Isaka? Niwe wa wundi benze gutangaho igitambo. Ibyo bihita bituganisha kuri nde? Yesu. Rero iyo ushyize hamwe Adamu, Nowa, Aburahamu na Isaka hamwe, uba ufite inkuru yose y'isezerano rya kera mu buryo bw'igicucu. Ariko mwite kuri ibi, ninde ukurikira Isaka? Yakobo na Esawu, impanga ye. Mwibuke ko Yakobo yari gatoya, umurage w'ubupfura wari uwa Esawu, ariko kuko yawutaye wajyanywe na Yakobo. Wagiye kuri Yakobo. Muzi yuko mu isezerano rya kera hari mu buryo bugaragara, nako mumbabarire, mu isezerano rishya harimo Isiraheli bigaragara na Isiraheli y'umwuka. Ese murabizi ko Isiraheli igaragara yataye umurage w'ubupfura wayo, bityo umurage w'ubupfura ugatwarwa n'impanga yayo? Ariko buretse biracyaza. Ninde ukurikira Yakobo? Yego, Yakobo ni inkuru y'itorero ryo mu isezerano rishya. Ese turi kumwe? Rero kuva kuri Adamu ukaza ukageza kuri Yakobo mu buryo bw'icucu, bituvana mu itangiriro ry'ibihe ukaza ukagera mu itorero ryo mu isezerano rishya. None Yosefu, mwibuke ko Yosefu yoherejwe mbere kugira ngo ajye gutegurira umwanya abavandimwe be. Ntabwo munyumva. Gurumanisha umutima w'umuntu. Ariko mbere yuko abavandimwe bashobora kwinjira mu mwanya Yosefu yabanje kuza gutegura, 11 ntabwo munyumva. 11
ntabwo bamenye Yosefu, kandi bari baje gushaka umugati. Mwite kuri ibi mbere na mbere yuko Yosefu abona abavandimwe be, yagize ati aba ni abavandimwe banjye, aba nibo bangambane, aba nibo bangurishije. Nibyo bisa naho data yanyohereje ngo mbabanzirize, ngo mbategurire, ariko muzi n'ibindi, ntabwo nza gupfa kubemerera kuguma hano kuko ntabwo nizeye ko bahindutse. Rero mbere yuko binjira hano ndabanza mbakoreho iperereza. Ntabwo munyumva. Ngiye gukora iperereza. Rero iperereza gute? Reka mbikore uko niko tuzabikora. Reka turebe uko buri wese agirira mugenzi we. Ngiye gufata umwe umunyago nk'uko nanjye nagurishijwe, maze ndebe uko babyitwaramo. Mukuri kubagerageza kwa Yosefu kwari kugamije kureba buri wese agirira mugenzi we uko bakundana, kuko niba mukundana biraza kunyereka ko mwahindutse. Bakundwa, reka mbabwire, turi mu gihe cy'urubanza, kandi Yosefu wo mu ijuru, murumva icyo ndi kuvuga? Yego, Yosefu wo mu ijuru aba yitegereza, reka ndebe uko mugirirana. Ariko kandi umuntu w'ibanze Yosefu yashakaga kumenya uko bamufata yari nde? Benyamini. Ese Benyamini yari nde? Yari umuto muri bose. Yego, ibyo mugirira uworoheje, uwo mugira uworoheje muri mwe muba mubikoreye nde? Muba mubigiriye nde? Jewe izina rya Benyamini niryo nyina yamwise ubwo yapfaga gupfa. Nyina yamwise Benoni, bisobanuye umwana w'umubabaro. Ariko se aravuga ati hoya, ahubwo mwite Benyamini, bisobanuye umwana w'ukuboko kw'iburyo. Rero Benyamini nawe yashushanyaga Yesu. Rero Yosefu yaravugaga ati uko mugirira Benyamini niko nanjye mungirira. Rero Benyamini ndamusigarana, maze ndebe icyo muza gukora. Ariko ubwo abavandimwe bagaragazaga kwemera gutanga ubuzima bwabo kubw'uwo muto muri bo, Yosefu yaravuze ati ni byiza, noneho muriteguye, mwinjire. Bakundwa, muniga amatwi. Imana ntabwo mu isuzuma ryayo icyo ikeneye ari ukumenya icyo twamenye, icyo tuzi. Nimumyumve nabi, mukeneye kumenya. Ariko bakundwa, mwumve neza, icy'ingenzi si icyo uzi, ahubwo uwo wamenye. Kandi wamenye niwe uzahagararira mu byo ukora, uko witwara, uko ufata abandi. Urukundo nyakuri rugaragarira mu kuba umuntu atanga ubugingo bwe kubw'inshuti ze. Ariko bakundwa, ndashaka guhindura umuvuduko hano kubera ko hari ikintu nshaka kubereka mu nkuru ya Yosefu, kandi ndifuza ko mukitaho. Mureke tujyane mu gitabo cy'Itangiriro cya 37. Reka tujye mu Itangiriro, turareba mu gice cya 37. Itangiriro 37. Kandi muvandimwe, urabizi nawe ushobora kuhishimira kubera ko mwitondere ibi. Nuhagera uvuga uti amen. Itangiriro 37 umurongo wa mbere. Bibiliya iravuga ngo Yakobo aba mu gihugu cy'ubusuhuke bwa se, nicyo gihugu cy'i Kanani. Uru ni rwo rubyaro rwa Yakobo. Yosefu amaze imyaka 17 avutse, yaragiranaga na bene se intama. Mu busore bwe yabanaga na bene Biruha na bene Zirupa, se akajya barira se inkuru ibi bakoraga. Witegereje, ntabwo Yosefu yashushanyaga Yesu gusa, ahubwo dusa naho twahinduye umuvuduko, twahinduye umuvuno hano. Hari ikintu nshaka kubabwira hano. Yosefu yari umwe mu bahungu 12. Ese turi kumwe? Vuga amen niba turi kumwe. Ariko twite kuri ibi. Abavandimwe be, ese yari afite abavandimwe bangahe? 11, sibyo? Kandi abavandimwe be 10 muri bo, ni byiza maze nkareba, ese bose bari bahuje se? Bose bari bahuje se? Ese bari bahuje ba nyina? Bari bafite ba nyina batandukanye? Yego.
rero yosefu umwe muri 12 bose bari bene se, bose bari bahuje base, bari bahuje se. Oya bose bari bahuje se, ariko ba nyina batandukanye. Oya ba nyina batandukanye. Ni byiza, reka dukomeze gusoma. Hari ibyo ntabona mu kanya. Umurongo wa 3, Isirayeli atonesha Yosefu, amukunda birusha iby'abana be bose, kuko ari yabyaye ashaje, amudodeshereza ikanzu ndende. Rero Yosefu yari ameze nk'umwana mushya uharawe muri iyo nzu. Abandi bavandimwe bari bahamaze igihe. Buretse impamvu badakunda Yosefu nuko akomeza amategeko ya se. Bavandimwe, ntabwo iyi mu byito Yosefu umwe muri 12 bahuje se, abavandimwe bose bahuje se, ariko batandukanije ba nyina. N'abavandimwe be bo ku wundi mugore. Murabizi abavandimwe be. Rero Yosefu afite abavandimwe badahuje nyina, kandi abavandimwe bo ku wundi mugore baramwanga. Impamvu ya mbere, kubera ko yumvira amategeko y'Imana. Impamvu ya kabiri, kubera ko afite umwuka w'ubuhanuzi. Yego muri buka Yosefu ababwira ati, yemwe narose inzozi, kandi muri izo nzozi 11 basangaga umwe. Ya 11 bisa naho bagira bati, twebwe tugusanga ese wasaze. Biri tubwira ko barushijeho kumwanga. Maze umunsi umwe se yohereza Yosefu kujya kureba abavandimwe be aho bari baragiye umukumbi. Munyanganire. Maze uko byagenze, ubwo Yosefu yageragaho, abavandimwe bagize bati, uriya ni Karosi uje, uriya ni wa wundi wibwiraga ko azi byose mu buhanuzi, kandi ko azi bizaba mu hazaza, wibwira ko tuzazana imiba yacu tukayitura imbere ye. Maze baravuga bati, reka twikureho uyu Karosi maze turebe iby'ubuhanuzi bwe. Rero bakundwa, mwumve Yosefu akunda abavandimwe be. Yamwe bavandimwe, ndi hano, kandi hari Imana yamishuriye, sibyo? Ariko abavandimwe ibyo bavuga ntabwo babyitwara, ntacyo bibabwiye. Sinzi niba muri bavandimwe musa n'abanyuzwe nk'aho muri kwitekerereza ibindi mu gihe ndi kubwiriza. Nuko baramwanga ku mpamvu ya mbere, ko akomeza amategeko y'Imana, kandi impamvu ya kabiri, kuko afite umwuka w'ubuhanuzi. Rero ubwo bari baragiye umukumbi, ise abwira Yosefu ati, Yosefu, uzi ko mpangayikishijwe n'abandi bana banjye, kandi mpangayikishijwe n'umukumbi baragiye, genda umenyere ko bari. Ubwo Yosefu rero yageraga, baramufashe maze bafata ikanzu ye barishwanyaguza, baravuga bati, ntabwo uri wacu, tugiye kukwikiza, tugiye kugutandukanya na so. Kubera ko yego oya uzaba udahari, atakubona, nta no kugutekereza. Maze baravuga bati, reka turebe iby'ubuhanuzi bwe. Murumva umutima hagurumana. Rero Yosefu aragiye, aragurishijwe, kandi bavandimwe murabibona ko ihuriro ryabyo riratangaje, kuko Imana ifite abana impande zose, ariko ifite umwana ufite umwihariko, kandi uwo mwana udasanzwe mubona ko abana bayo bose bafite se umwe, ariko bafite ba nyina batandukanye.
kubera ko hari abagore babiri bavuga mu gitabo cy'ibyahishuwe, umwe ni itorero ry'ukuri, undi ni itorero ry'ikinyoma, nyamara bose bafite se umwe, kuko muri aya matorero menshi yandi naho harimo abantu b'ukuri. Maze Imana ihamagara abantu bayo ngo bahaguruke, by'umwihariko mu mwaka w'1844, genda wite kuri bene so. Mpangayikishijwe n'umukumbi, genda urebe bene so. Ariko ubwo twageraga hariya, ibyo twahabonye ni data, ntabwo bari kugaburira umukumbi, ntabwo bawugaburira. Umuvandimwe aravuga ati yego oya, ntabwo uri umwe natwe. Ariko icyabaye nuko Yesu agiye kugaruka. Yego, nabitekerezaga. Reka tuzarebe amaherezo y'ubuhanuzi bwawe. Nk'uko ubuhanuzi bwa Yosefu bwasaga naho butasohoye, yego, harya ngo tuzapfukamira imbere ye ko ubu ari mu nzira ajya muri Egiputa, mbese nk'aho ubuhanuzi bwe butagisohoye. Rero ubwoko bw'Imana buhura no gutungurwa kubi. Agatabo gaconcomerwa katumye mu nda hasharirirwa, ariko kakaba karyohereye mu kanwa. Ariko reka mbabwire, dore icyo nshaka kubabwira, kimwe mu buryo ngerageze kubabwira nuko ikirinda ubwoko bw'Imana mu gihe cyo gucika intege ni ukuryoha kw'ijambo ry'Imana. Rero nk'uko Yosefu, nk'uko yanyuze muri ibi bihe byo gusharirirwa, ikintu rukumbi cyamurinze ni ukuryoha. Mbese igihe Yosefu yararagiye, ikintu cyarinze Yosefu mu gihe cy'umubabaro no kugeragezwa n'ubuhanuzi yari yarahawe. Mbese Yosefu ari kunyura mu bihe bimeze bite? Muriteguye mbibabwire ibintu bibiri. Icya mbere, Yosefu aranesha maraya. Mana we, ntabwo munyumva. Umugore aragerageza Yosefu ngo baryamane, ariko Yosefu anesha umusambanyikazi, yanga guhongerwa n'amaraya. Biranejeje, binyibutsa ibya Babuloni ikomeye, nyina w'ibizira byo ku isi. Yosefu akomeza gukiranuka, aranesha kandi ibyari by'agaciro ku Mana ko Yosefu yaranesheje, kuko Imana yateguriraga Yosefu ikintu cy'igiciro. Ntabwo rero Yosefu yatsinze ubusambanyi gusa, ahubwo Imana hari icyo yakoze. Murabyibuka Farawo yagize inzozi, se murabyibuka? Maze mu nzozi Farawo abona amahundo 7, amahundo abyibushye, maze arongera abona andi mahundo y'iminambe, maze muri izo nzozi abona amahundo y'iminambe amira amahundo yabyibushye. Kandi ibyo niko byagenze no kuri Zana. Kugira ngo asobanukirwe izo nzozi, mufindure uwo baje guhamagara. Yosefu, tuzi umuntu ubasha gusobanura. Maze bahamagara Yosefu, nuko Yosefu araza. Hanyuma Farawo amubwira inzozi, maze Yosefu aravuga ati, izi nzozi zivuze ko hazabaho igihe cy'uburumbuke kikazakurikirwa n'igihe cy'inzara. Rero dore icyo ukwiriye gukora: ukusanya imigati. Uhunika imitsima. Kubera iki Yosefu? Kuki tugomba guhunika imitsima? Kubera ko hagiye kuza inzara. Nuko Farawo aravuga ati, Yosefu, nguhaye ubutware bwo guhunika imitsima. Umurimo wa Yosefu muri iki gihe cy'uburumbuke ni uguhunika imitsima. Agakomeza agakusanya, agahunika imitsima n'indi mitsima. Kubera iki Imana yateguriye guhunika imitsima? Ni ukubera ko 11 bagiye kuza. Oya. 11 ni bande abo 11? 11 ba bandi bakugambaniye, bamwe bakubwiye ko
utari mwiza, bamwe bakubwiye ko utari umwana w'Imana, bamwe bavuze yego yemwe mwebwe nta nubwo muzi ibyo muvuga, bamwe bavuze yego reka turebe amaherezo y'ubuhanuzi bwawe. 11 baraje, inzara igiye gutera, abavandimwe bawe bo ku wundi mugore bagiye kuza, kandi nibaza Yosefu we, ndifuza ko uzaba witeguye kubagaburira. Igihe gisharira kiregereje kuri wowe n'abavandimwe bawe. Kubw'ibyo Yosefu, mu gihe cy'uburumbuke ibintu bikiri byiza, nyamuna kusanya imitsima. Yego ariko urabizi ubu ndahuze, urabizi ubu nta mwanya rwose nabona wo guhunika imitsima gutyo, kandi mwami pasiteri we yahunika imitsima, sibyo se? Oya Yosefu we, umva, hari icyo ukeneye gusobanukirwa. Urabona Yosefu, ndabizi ko ubyizera, ubasha kuba ubyizera kuri inkoramutima yanjye, kandi ndagukunda, urabizi, ariko kandi nkunda na bene so, kandi impamvu nemera ko unyura muri ibi byose Yosefu nuko guhangayikiye, ahubwo mpangayikishijwe na bene so. Bityo rero ndashaka gukora ibishoboka byose nkabakiza. None rero Yosefu, ndashaka gukoresha atari ukuri inkoramutima yanjye, ahubwo kuko nkunda bene so nabo, nkunda abandi bana banjye. Kandi Yosefu, ni wowe nzifashisha, ni wowe unyumvira, ni wowe nakoresha ngo ubasange. Rero Yosefu, ni ngombwa ko usobanukirwa ko mu gihe cy'uburumbuke ndashaka ko uhunika imitsima. Kuko rero Yosefu, nudahunika imitsima mu gihe cy'uburumbuke, wowe utengushye icyizere nakugiriye. Ndemera kunyura mu bigeragezo, ndemera ko uca mu ntambara. Kubera iki? Kuko ndi kugutegurira ikintu gikomeye, ndi kugutegurira kuba umunyakigega wanjye, kugira ngo igihe ubwo bene so bo ku wundi mugore bazaza, bazasanga witeguye kubazimanira umutsima. Mbese bakundwa, ni kangahe twagiye tunyura mu bihe aho mwene data wo ku wundi mugore aza adusanga. Nawe mvugana n'umuntu mbere gato y'iki kwigisha, pasiteri ese navuga iki ndamutse mfite iminota 5 gusa yo kuvuga ibi? Mbese ni banga bifuza ko mu gihe nk'icyo baba bafite umutsima wo kuzimana? Ntabwo nshatse kuvuga ko ariko bimeze kuri buri wese, ariko se ni kangahe twisanga ntacyo kuvuga dufite? Kuki? Kuko tutigeze dutoragura imitsima. Bakundwa, mwitondera aya magambo. Uri Yosefu. Oya. Uri Yosefu. Imana yaguhamagaye mu gihe nk'iki. Kubera iki? Nk'uko tubibona muri Amosi 8:10-11, nzateza inzara mu gihugu, nizaba ari inzara y'ibyo kurya cyangwa inyota yo gushaka amazi, ahubwo izaba ari yo kumva amagambo y'Uwiteka. Bakundwa, bene data bo ku wundi mugore bashobora kuba baduseka bavuga bati reka tuzarebe iherezo ry'ubwo buhanuzi bwawe, teko ry'icyumweru. Yosefu abasha kuba yaratekereje nabi ati ese ubuhanuzi buzasohora ku isi? Nta kintu na kimwe kiri kuba nk'uko iyerekwa ryagenze. Ni kenshi tugwa mu moshya yo gutekereza ko ibintu bitari kugenda uko Imana yabivuze. Ntabwo tubona biri gusohora neza. Ese bizasohora? Ese bizaba? Bakundwa, nimwumve, bizasohora. Ijambo ry'Imana rizasohora. Ese ni kuki Imana yemera ko Yosefu anyura muri ibi? Bakundwa, kugira ngo Yosefu, mwumve neza, mwumve icyo Imana ihamagara Yosefu gukora. Imana irasaba Yosefu kugaburira abanzi be. Mwanzi wawe nasonza umugaburire. Ariko kugira ngo tubashe kugera aho hantu, dukeneye kumera nka Yesu. None muzi icyo Imana ikora? Imana, mwumve neza, Imana inyuza Yosefu mu ntambwe nk'iza Yesu.
kandi yosefu ni inkoramutima ya data wagambaniwe n'abavandimwe be, aguranwa ifeza maze ajugunywa mu rwobo, maze aba uwa kabiri mu butware bwo muri Egiputa. Imana yemera ko yosefu anyura mu nzira nk'iya Yesu. Kuki? Kubera ko mu guhanga amaso kuri Yesu urahindurwa. Bakundwa, mureke ngira ikindi mbabwira. Impamvu Imana ishaka ko dusubira muri Bibiliya, nizera ko Bibiliya niyo ntangiriro y'ububyutse bwacu. Mwumve, twibwira ko abigishwa bari bababaye, maze bakazamuka bakajya mu cyumba cyo hejuru, maze barasenga, maze barishima, maze Mwuka Wera aramanuka. Iminsi 40. Ntabwo ariko byagenze. Iminsi 40 Yesu yari kubaha kugurumana mu mitima yabo. Rero igihe bajyaga mu cyumba cyo hejuru, imitima yabo yaragurumanaga. Bari bahageze. Byari ingaruka za Yesu muri Bibiliya. Yesu babonye muri Bibiliya. Rero bakundwa, Bibiliya itubwira ko ubwiza bw'Imana buboneka mu maso ha Yesu Kristo. Amen. Kandi mu maso ha Yesu Kristo tuhasanga muri Bibiliya. Amen. Rero iyo nshaka guhanga amaso Yesu, niba nshaka kureba Yesu, nzamushakira he? Muri Bibiliya. Ibyo bivuze ko mu guhanga amaso Kristo ndahindurwa. Uko ndushaho gutumbira amaso ha Kristo, uko amaso yanjye nyahanga muye, amaso yanjye ahinduka ubwiza bw'Imana. Hahinduka hambara ubwiza bw'Imana. Mu maso ha Yesu haboneka muri iki gitabo. Rero amaso yanjye mu gitabo. Ngomba guhoza amaso yanjye mu gitabo. Amaso mu gitabo. Ha Facebook. Kandi amaso mu gitabo. Kandi ko nushaho guhanga amaso igitabo, niko ubwiza bw'Imana burushaho kugaragara kuri njyewe. Rero bakundwa, uko nushaho guhanga amaso kuri Kristo, niko nanjye nsanakise. Rero bakundwa, ubutumwa bwa marayika wa mbere, nimwumve neza, mwumve neza, ntabwo wabasha gutanga icyo udafite. None se ni gute nzaha Imana icyubahiro kandi njye ntacyo mfite? Ntabwo nabyikuramo. Ngaho mufindure, nkeneye koza amaso yanjye mu gitabo, maze igihe nzatangirira kubona Yesu hose mu byanditswe, mukuri yose, twibuka ko izi nkuru ari nka kamera zifata amashusho ya Yesu Kristo. Hari ikintu gitangira kuba mu mutima wanjye. Mbese umutima wanjye ntiwagurumanaga igihe nabumburaga ibyanditswe byera, maze Kristo akanyihishurira muri iyi nkuru ntigeze kubona, kandi iyo nkabona nk'ibikezi by'agace ka Kristo ntari narigeze mbona? Ese imitima yacu ntiyagurumanaga? Rero bakundwa, iyo mpanze amaso ubwiza bwa Yesu, iyo mutumbiriye mu maso, maze ubwiza bwe bukaba imibereho yanjye, ubwo mba nshobora kubaho ngaragaza ishusho ye. Bakundwa, dufite bene data bo ku wundi mugore bashonjeye ijambo ry'Imana, bakeneye ubasanga, bamubwira bati, ngaburira, nyereka. Nigishije mu rusengero, nari natumiye mu itorero rimwe. Muziki naganiriye nabo, navuze Yesu hose mu byanditswe. Reka mbabwire, yego, reka mbabwire, nta kindi navuze keretse Yesu mu nkuru zose zo muri Bibiliya. Maze baransaba bati, tubwire n'ibindi, dufashe tubyumve neza, dufashe tumenye ukuntu twajya twiga Bibiliya muri ubu buryo. Reka mbabwire rero, iyo dutangiye gushyira hejuru Kristo hose mu byanditswe, iyo dufashe Kristo nk'izingiro ry'ubutumwa bw'abamarayika batatu, nta biherezo ry'ibyanditswe gusa, ahubwo akaba izingiro. Iyo dutangiye gufata Kristo nk'izingiro ry'isabato, izingiro ry'uko abapfuye bamera, izingiro ry'amagara mazima, iyo tugize Kristo izingiro, ndababwiye nti yemwe twese tuzamwigurira, kuko azaba ari we ushyizwe hejuru.
Imana ntishaka ko tubona mu byanditswe byera hose gusa, ahubwo no kubaho mu ijambo ry'Imana, kubera ko bizadushoboza no kugaragaza ubwiza bwe. Ariko hari ikindi gisoza, Imana ishaka ko tuba mu ijambo ryayo kuko ari ryo rizabasha kuturinda mu bihe bikomeye. Bakundwa, munyumve, ibihe bisharira biratwegereye. None niba tudafite ubuki, ubwo akaga kazatera, ntabwo tuzabishobora, kuko ijambo ry'Imana gusa niryo rizadushoboza gukomera muri ibyo bihe bisharira. Bakundwa, ese ukoresha ute umwanya wawe? Ese urahunika ijambo ry'Imana igihe tukiri mu bihe by'uburumbuke, cyangwa utegereje ko inzara ibanza igatera utarafata umwanzuro wo kwihunikira? Kuko nutegereza ko inzara itera ngo utangire guhunika, uzaba wakererewe cyane, kandi igihe cyo gusharirirwa kizaba gikomeye ku buryo utabasha kubitsinda mu mbaraga zawe bwite. Ubuki iryoshye nk'ubuki. Ubuki, mbese ubuki buva hehe? Yego, bizanwa n'inzuki. Mbese hari uzi ukuntu inzuki zikora ubuki? Yego, babwire. Babwire. Bakundwa, buriya inzuki zireba kure, zimenya ko igihe kizagera, igihe cy'ubukonje, maze ntizishobore gusohoka ngo zishake ibyo kurya. Rero icyo zikora nuko mbere y'uko ubukonje butera zirasohoka maze zikajya guhova. Burya umushongi ubuki buvamo uba ufite 80% by'amazi. Icyo inzuki zikora nuko zigogora uwo mushongi maze zikawunyunyuza, maze zikongera zikawufata zikawunyunyuza. Nanone buriya icyo ziba zikora, buriya ziba zigenda zikuramo amazi muri wa mushongi kugeza ubwo uhindutse ubuki. Iyo umaze guhinduka ubuki, haba hasigayemo gusa amazi angana n'15%. Rero ubuki ni umushongi wakuwemo amazi. Ubuki buba bukomeye. Bakundwa, munyumve, abenshi muri twe dusoma Bibiliya, ariko icyo dukuramo gusa ni umushongi. Yego, 80% aba ari amazi, harimo n'akaryohe gake. Yego, ibyo birahagije. Yego, nyamara ikibazo ni uko iyo igihe cy'imbeho kije, umushongi ntabwo ubuhagije, ukeneye ubuki. Bakundwa, munyumve neza, Bibiliya bisa naho umushongi, ariko keretse iyo uyiriye maze ugasubira inyuma ukongera ukayuza, ukayirya nanone, maze ukongera ibyo byose. Ndabizi ibi ukongera ukabisoma, kandi ukomeza kubisoma, uko urushaho gushaka Kristo mu byanditswe, ni kugenda uhindura umushongimo ubuki. Ese muzimano icyo ari cyo? Yari umugati uryoshye nk'ubuki. Bakundwa, nimwumve, ntabwo ushobora kubeshwaho n'umushongi, ntabwo wabonera ububyutse mu bivamo ubuki. Ukeneye guhura na Kristo mu byanditswe. Niwe zingiro ry'ibyanditswe, kandi nk'uko abigishwa 11 babonye Yesu, 11 baraje. 11 baraje, ariko abakundwa baje kubera ko bafite inzara kandi bafite inyota byo kumenya ukuri. Kandi twe nk'ubwoko buzwiho kumenya ibyanditswe, tugomba kuba abantu bo mu byanditswe.
atari uko twashobora guhamya iki cyangwa kiriya gusa, ahubwo kuko tubasha kugaragaza Kristo nk'izingiro ry'ibyanditswe byose. Mukundwa, uri Yosefu, ndi Yosefu, turiho mu gihe cy'uburumbuke. Ni igihe cyo guhova ubuki, ni igihe cyo guhunika umutsima, kuko inzara iraje, kandi ubwo inzara izatera tuzaba twakererewe. Ndabasezeranye ibi, iyo utangiye kubona Kristo hose mu byanditswe, uzatangira kumva mu mutima hagurumana. Mbese ni bangahe bifuza kugurumana mu mutima? Mureke dusenge. Data wo mu ijuru, turagushimye Yesu dukunda, kuko twihishuriye mu ijambo ryawe Mwami. Tuzi ubu hariho urubanza, kandi hari ibintu bibiri witayeho: kuba abantu bawe bari guhunika imitsima, kandi n'uburyo buri wese agirira mugenzi we. Mwami, wadusabye ko tugaburira abanzi bacu, kuko ari abavandimwe bacu nyakuri. Mwami, utwambike imbaraga, udushoboze kubw'ijambo ryawe, ufungure amaso yacu kugira ngo tuyahange wowe, kandi kugira ngo tumenye igihe tumanyura umutsima. Turagushimye Mwami Yesu, kuko twumvise kandi ugasubiza gusenga kwacu. Uduhe ububyutse, uduhe imitima imenetse, niko gusenga kwacu mu izina rya Yesu. Amen.